Shinda nayivuze kuri nayivuze. Ko wakomeje, ko wavugaga iyanjye? Nayivuze cyane, ubona ariyo bari kureba gusa. None iyanjye kuki wayikamiye? Mbereke imbere, mbereke ukuntu wambaye. Kama iko. Iko. Hari Abanyamurenge bazakugaya ngo nta muntu w'umugore ngo wo kwambara ipataro ngo nk'iyishanyitse byiza. None si ibyo nibyo bituzanye? Cyo mpfa n'abagore rero. Twebwe zatuzanye. Eh? Ni ibirato se? Ni mu baniga basangira. Ego ko mana nyange. Eh. Gura kino cyangwa iki nangahe? 1900, reba aka gatoya. Hmm? Byibura nk'iki kiri kwa kanda. Rero kiriya kiriya nangahe? Yeee, kiriya ntiwagica. Ni inka nzima igenda. Quiet room, quiet room. Quiet room, quiet room. Quiet room, quiet room. Tubuze ikintu duha abanyamujyi, mutubwire kuri Noheli ibintu umuntu ahahira abana ni ibiki? Kuko abakuru ho ni ijambo ry'Imana, ariko se abana tubuze ikintu na kimwe? Guys, mutubwire. Quiet room, quiet room. Quiet room, quiet room. Quiet room, quiet room. Irasha. Guys, tubuze ikintu na kimwe gusa, niboneye udufime. Twangahe se? Tw'100? Rero arimo yitwaza ngo Tw'100. 100 se ryo arimpaye wa mukaritasi. Arimo yitwaza ngo twagiye ngo ahantu haciriritse. Nese turajya ahantu hatangana n'amafaranga yawe wa mugore we? Tugende, tugende terine. Ahantu hatangana n'amafaranga yawe. Ndarangije. Ndafata kamera dukomeze. Nifashe nanjye ntarifashe, mfundurira hano. Spray yanjye iri hehe? Ntabwo ndi kubona. Ngiyemo hariya. Reba inyuma hariya. Guys, mujyane ahantu hatangana n'ubushobozi bwe. Uri kureba ubwanwa bwanje cyangwa bwawe? Soda iri hehe? Kantu kangana gutya? Niyo nabonye wa. Wowe ko wiguriye nini? Niyo nabonye nayo. Biri mu cyatsi, umugani wa Gahera. Ishyari ririca wa. Dutahe si ubundi twatashe. Tugashaka isombe. Isombe uri kuyishaka. N'umutsima. Riri mu nkono. Ikindi ni iki? Umuntu yaba ufite umutsima n'imboga arata kuri Noheli, ikindi ni iki? Mutubwize ukuri. Tugende sha, gabanya. Ngabanye, tugiye kuntuka. Hey, mbwiraje iyi kamere. Yatwarwe. Kanirwaneho, banze fungurira ibiryo. Urangije ibyo urabitoragura se? Babyiguriye. Ibiryo byo wiguriye? Isukari hano ko byanze gusohoka shi. Dore iyo mbwa, hindura ifata iyo mbwa. Vitro. Vibes. You've been watching me with my family. Thank you, Jehovah. Every day you dey cover me, you bring me closer. Lead me through the fire, walk me through the waters. Be my strength, Lord, all I need. Carry me, Lord, carry me, Lord. Haya, karibuni. Asante sana. Asante, Merry Christmas. Poa. Imbwa iramubwiye ngo hasa neza. Imbwa si ihita ibimenya ishishishishi ko mesade iri kumeneka. Bose ugira baba bayizanye hariya mu rwego. Ese ureba iki? Ibisasu gusa. Ibisasu, ibiyobyabwenge. Ni nkaho bikomeye, umuntu ashatse yasubira inyuma. Hehe bikomeye? Mbona akantu gasa nk'akatarimo gakora. Ese ziriya mbwa ziba zaratojwe? Utazi amada, dore ugiye kumena side mirror z'abandi wa mukaritasi we. Urashaka kumena imodoka y'abandi, kakisigaza inyuma. Guys, rero ubu twewe turagiye. Vitro. Vibes. You've been watching me with my family. Thank you, Jehovah. Every day you dey cover me, you bring me closer. Lead me through the fire, walk me through the waters. Be my strength, Lord, all I need. Carry me, Lord, carry me, Lord, carry me, Lord. It's my prayer. Carry me, Lord, carry me, Lord, carry me, Lord. It's my prayer. Yeah. Father, take control. My heart and in my soul. No weapon goes in my side. 'Cause I believe in your name. Holy Spirit, breathe in me. Be my strength, Lord. Hari ibiti sasa ngo wabibuze, wabuze ifaranga. Guys, ibiti naje gusanga ari umubare mubi. Oya. Mutubwize ukuri, igiti kigura 10,000. Bivugisha ngo wabibuze. Dore. Wabuze ifaranga. Reba, kigura 10,000, nitumara ngo kimare iminsi 2 gusa. Murumva byaba ari byo? Eh? Hari icyo waca, yego kama iki noneho ni icya Canada, gifite na snow. Ibiciro ntabiriho, reba neza ntibyabura, ariko ngwino turebere hano imbere. 24,000 nikimara se cinjiza iki mu nzu? Hey, kaba aricyo tuzorya, niko tugura igiti aricyo tuzorya se? Ubundi icyiza ni kakandi kaka cyane. Imyenda ko turabaza. Vibes Room. Vibes. You've been watching me with my family. Thank you, Jehovah. Every day you dey cover me, you bring me closer. Lead me through the fire, walk me through the waters. Be my strength, Lord, all I need. Carry me, Lord, carry me, Lord, carry me, Lord. It's my prayer. Carry me, Lord, carry me, Lord, carry me, Lord. It's my prayer. Yeah. Father, take control. My heart and then my soul. No weapon goes in my soul. 'Cause I believe in your name. Holy Guys, Spirit. ubu mubona turatashye, ariko uburyo dutashyemo uteye umujinya. Giteye umujinya n'iki, mama Gaela? Uteye umujinya ni wowe. Njyewe nteye umujinya? Cyane. My gosh, Ibaze my umuntu God. yabyutse arambwira ngo tugende tujye shopping, ngo tudekore inzu, ngo tugure igiti, ngo nyine ngo ibintu bya Christmas, ngo tugure abana gift. Fata neza kamera. Uri kwibona ariko? Fata neza man, ni kwibona ariko ameze nabi. Ehe, ngo Ukeneye tugure ngo abantu wibone gift, ngo iki n'iki. Hari umwijima, ntabwo wakwibona. Reka nkubwire rero ibyo ushaka kuvuga. Hanyuma banza ureke ndangize kuvuga. Cana. Hanyuma Hanyuma? Nanjye Hanyuma iki? ndabyuka, ndoga, ndashyuha koko. None Turagiye, icyabuze ni tugera iki? Supermarket, usanga Cyabuze ibiti ni iki? Fata birimo. kamera neza man. Ntabwo uri kwibona urimo ariko. Ikibazo si ukwibona, ni uko uri gufata ishusho mbi. Iyi ni mbi. Hanyuma ngaho mbwira. Hanyuma tugeze supermarket, twagiye Naivas, tugezeyo ibiti byari birimo ngo ya ngo birahenze, yewe igiti Guys, tubwizanye ukuri, igiti 27,032. Ha, harimo n'ibya 6, bya 7, iby'umunani, 9. Bitandatu se bikora iki, bigira gute? Bidekora inzu. Bidekora inzu? Ejo n'ejo bundi gusa. Bandi barabibika n'undi mwaka ukazagikoresha. Ukabibika se ngo bigire gute man? Urumva iyo kiza kuba ikintu cyo kurya ahubwo ngiye Hari abantu kuzimya kuko n'ubundi kamera wifashe nabi, uri Hari abantu kumva? bajya bavuga ngo Iyo biza kuba icyo giti twakirya cyangwa se wenda ari nk'ama, man, reka nkubwize Ubuse ukuri. kugura Aya. intebe, ukagura n'itapi, uba ugiye kubirya cyangwa uba ugiye kubidekora mu nzu no kubyicaraho? Warakaye? Oya, jewe norakara. Fata telefone neza nimba utarakaye, tugaragaremo twese tunezerewe, wambare n'umukaba. Nta mukaba nambara. Baragufunga se ko bagufunga nk'uko nkavuga ko nari ngo ya lift, ariko ako kantu karimo kanasakuza by the way. Ibyo birakureba. Ambara gira va man, tutarinjira mu muhanda nyawo. Ni ukuvuga ngo ngewe ikintu cyo rwose, ewana, nimba ari n'abafana bawe bagende banyange Abafana, uri cyangwa umugugu. babikugurire. Bamenye ko uri umugugu. Igiti man. Uranjyana supermarket kugura umugati se muri karitsiye ntihaba? Naguze inyama cyangwa ntazo naguze? Inyama se nakubwiye ko nzikeneye? Naguze amata cyangwa ntayo naguze? Ndakwiye. Ereka abantu ntuzi, ereka abantu matatu vanaho. Matatu se hano ngendi. Guys, Merry Christmas mwese, tubifurije. Kuri iryo tanga. Ngaho mva amakuru kw'Imana, ibiti utari burye bitangiye gutuma uvuga ngo itama. Kurantuka, utangiye kuntuka. Ok, reka nkubwire, by the way, ni ukuri sha, ibaze ishuri riratangiye. Nese Mwana reka wa mama, nkubaze. urumva? Pagerera, sibyo? Yego. Kubera iki wambeshye? Nta mafaranga mfite. Nyine kubera iki wambeshye ukambwira ngo Njyewe siko nari mbizi pe. Wari uzi ko kigura 100? Eh? Wari uzi ko kigura 100? Njyewe nari nzi yuko Kigura wenda ari nka magana angahe, 400, 500, ubwo nyine 20,000 bro, niyo nsanga ari bitatu ntabwo nari bukigure. Sawa, ndabakoze. Uri kumva siko batari kuma bambona, ariko Barakubona rero gute umwijima wawe? Amatara ni insazi. Itara riratuma turonga. Ntabwo napfa kugonga, twe twigiye imodoka mu ntoki. Rero guys, njyewe reka mbabwize ukuri, wenda ndabizi nawe se wananiwe gufata telefone. Byananiye, wanyishuye. Gusa ni umujinya, ibyo ni ipepo, ndakurahiye, cyo ni ikidayimoni. Ni ukuvuga ngo rero kankugurire tu amagi. Ntayo nshaka. Kankugurire Mbwiye ko smoke. mfite request. Kankugurire smoke. Nanze. Uri kumva? Aya masaha dutaye, twazungurutse ngo ngaho tujye gushaka imyenda ngo y'abana bazambara kuri Christmas, akanjyana muri Guys, imyenda noneho wakoze pagera. Imyenda irahenze. Hosha igenda, waramujyana muri Mutumba. Irahenze. Mutumba bazayigurisha iriya myenda. Urebe ngo umwenda ngo 1700. 1800, 2000 aho. 1700, iryo ni idolari 15, mama. Uri muri Amerika se? Eh, Hano abari mu rugura manyarwanda se amadolari. nibwo ubona ibihumbi cumi na bingahe, hafi 20. Oya, ikibazo si yuko utayafite, ikibazo ni uko wambeshe ngo nimbyuke tujye kuyigura. Yego, ntayo mfite kandi nimba Sawa. nayabona- Wakoze kundindagiza umunsi wose. Yewe, kazana Guys, zana bye. nifatire Mugire umunsi kamera niba mwiza, utabishaka. mugire ijoro ryiza. Zana nifatire Tutashe kamera. bwije. Aha. Dutashe tunezerewe, tuguwe neza, akaboga we. We nani? Akaboga we kazaliwa Emanueli. Akurago ufite ubuwayi. Unajua guys, reka wenda turekere aho ngaho. Ubu rero sinzi nimba nabereka ibiryo tugiye kurya. Karye ruswa. Si umugore bite byiza, uzi ko urangirana n'umwaka sha, ugasanga manda Kankubita se? Oyaye. Agira Kakwirukana. gute kwirukana? Usanga Nde? manda nari Muri iki gihe naragushatse. urebye nta n'igihe wakwirukana. Contrat yawe nari narasinye Contrat igahita gani? irangira uyu mwaka. Kuri ubu ngubu nta mugore ukikirukanwa, umugabo niwe ugenda. Ninde wavuze ko? Niko biri. Umugabo niwe ugenda? Urasohoka. Umugabo niwe ugenda? Nibwo bwa mbere byumvise. Are you serious? Umugabo iyo agiye anytime yagaruka. Agaruka Ibyo kugira byo ute? biremewe. Agaruka kugira ute? Aguhazeho, agaruka kureba urugo rwiwe. Uzagende ugaruke. Kera se umuntu. Uzagende ugaruke. Guys, reka mbifurize Christmas nziza, umwami Yesu atuvukire. Nkunda Tiranaba ariko ijambo nubwo wagomeje kuyiririmba tiraba. Ku buryo nta cyize nyine, ntabwo iraba, kandi umunsi wa Noheli nyirizina Washuhije mu mutwe gusa, nicyo mu ikanisa wakoze. gusa. Ndarusha. Guys, rero mukore subscribe, turabakunda, turarushye bya hatari, wacha tu tuingie home. Mudukore subscribe guys, izo nizo gift zikenewe iki se? cyane. Mudukore subscribe, turaje tubereke. Wakoze iki se? Turaje tubereke ukuntu Subscribe mu wakoze iki? Mu mujyi wa he? Mu mujyi iminsi mikuru iribwa. Aha. Sibyo rata? Vuga ngo mu cyaro. Mu cyaro ubundi Noheli, ahubwo reka nkwereke, nshaka hano ntahana amafanta, ko niko nari nibagiwe mpita ngura Fanta zo ikaze. kugira gute? Ikaze ya fanta. Ubundi Noheli ni inyama, ni umutsima, ni fanta n'amata, urumva rero. Abantu b'inzara nabo. Ibindi Inyama n'amata. None ukeneye ibiti, ibiti, ibiti yacitse na kuri Imana ngaho itaba. Guys, turi kumwe, turabakunda. Ciao ciao. Itaba wimereze please. Umugore sinaba yirusha.